Ageze dusanga arumanye n'igiti. Matabonye intama zawe. Nizo. Abaneza nibarizo mugeze hano musanga Twisanga yumanye n'igiti. N'izi ntama. Ubwo tuhageze tureba, tuvuga tukureba umuntu wumanye n'igiti. Niko duhagaze aha ngaha. Ibi rero ngo ni muganga ubimukoreye, yari yibye intama z'abandi. N'igisambo. Yari yibye intama z'abandi. Muganga rero yabimbwiye ngo ngira ngo ari kwikina, ariko ndabona bya bintu bikora. Arazamutse, arazutse. Hey! Ufate, ugifate, ugifate. Mwiriwe, mwiriwe. Bimeze bite none se? Uretse manze mbabazeho gatoya. None se ko mbona urimo urarira muri iki gitondo, wabaye iki? Byagenze gute? Intama zanjye bazibye. Byari? Bazijyanye nko mu ma saa 5. Zari intama zingahe se? Ubu sinakubwira ngo zari intama ingahe, ko hari ifite n'ifite amezi. Bazijanye. None nta se kuntu nakubwira, none se zari nyinshi. Uretse gatoya, none se bazitwaye nka ryari ugereranyije? Nko mu ma saa 5. Mu ma saa 5? Ingo. Nibwo batwaye intama zawe? Eh. Ko numva bitoroshye. Bazijanye. None se hano ubusanzwe basanzwe biba, cyangwa ni Bariba, ibintu byabaye bariba, nyine bariba. bitunguranye? Ndabona hano ari no mu biraro, bisa nkaho nyine no se hano niho wari wazishyize uziragiye? Byagenze gute? Iyi nari nziritse hano, none nsanze bazijanye. None se kute nonaha koko wahebye hose washakishije Hose urazibura? nahebye, Nose uyu hose musore we ko nahebye. mbona asa nguri kugumuriza n'iki cyawe? Umubyeyi nsanze nawe ari kwikubita hano hasi ngo intama bazijyanye rwose. Ndagira ngo rwose mudufashe rwose, ni ukuri kose intama None se bazijyanye. Nose ko numva bitoroshye, ubwo ubu ngubu uri kumva wakuyeho tayari, ubwo byarangiye? Nakuyo bazijanye. None se ahangaha ubusanzwe niwe wenyine wari uragiye ahangaha? Ni njyewe wari uharagiye. Waruragiyemo ariko intama, kuko n'abandi ndabona harimo n'inka. barazirikaga. None se ubusanzwe iwawe ni hehe? Iwawe ni Iwanjye hehe? niho harakurikira igipangu uri Bivuze ko wari wazikuye hariya ukazizana hano uje kuragira. Ingo. Aha birumvikana. Ubwo none se kuki wowe wasize intama hano mu kibara kwera, ahantu hameze gutya, ubizi neza ko nta mushumba wazo, bite? Nari nzi ko bazijana. None se uyu musore we basi yagufasha gushakisha? Mubyeyi rwose, wenda mubyeyi hari umuganga nzi. Nose hano hose muri ibi bisate byose mwashakishije muraheba? Nahebye. Hari Nahebye. umuganga nzi, wareka tukamuhamagara kugufasha. Uvuze ngo? Hari umuganga nzi. Hari umuganga uzi? Umuganga nzi Wa gakondo se? Wa gakondo. Abatari barasaba abatekamitwe. Ntabwo ari umutekamutwe, hari n'undi muntu yigize gufasha. Wabungiriye impuhwe, wabungiriye impuhwe, mbonye nawe. Ubwo se urishobora ko uwo muganga umwizeye? Ntabwo ari aba abatekamutwe bari abatekamutwe bari hirya no hino. Rwose ndamwizeye. Uramwizeye? Ndamwizeye wowe kagira Oya. Imana we. Reka turebe. Ndamwizeye, Reka ngize turebe. na nimero ze, Zana imisambo intama zawe. aho turi bugikure. Biriya ni ibiki mbonye? Biriya ni ibiki mbonye? Biriya ni ibiki ndi kubona? Ni zose kigesambo byashobotse, nibyo, ni zose. Siko koko zimeze nk'izo muganga yatubwiye, nizo. None se Nizo. bano bantu se bo dusanze hano? None se basore, Nizo. uyu ni umudamu wawe? Uyu se muntu ni uwanyu? Ageze dusanga arumanye n'igiti. Matabonye intama zawe. Nizo. Abaneza nibarizo mugeze hano musanga? Twisanga yumanye n'igiti. N'izi ntama. Ubwo tuhageze tureba, tuvuga tukureba umuntu wumanye n'igiti. Niko duhagaze aha ngaha. Ibi rero ngo ni muganga ubimukoreye, yari yibye intama z'abandi. N'igisambo. Yari yibye intama z'abandi. Muganga rero yabimbwiye ngo ngira ngo ari kwikina, ariko ndabona bya bintu bikora. Arazamutse, arazutse. Hey! Ufate, ugifate, ugifate. Mwiriwe, mwiriwe. Bimeze bite none se? Uretse manze mbabazeho gatoya. Ingo. None se ko mbona urimo urarira muri iki gitondo, wabaye iki? Byagenze gute? Intama zanjye bazibye. Byari? Bazijyanye nko mu ma saa 5. Zari intama zingahe se? Ubu sinakubwira ngo zari intama ingahe, ko hari ifite n'ifite amezi. Bazijanye. None Nta se kuntu nakubwira, none se zari nyinshi. Uretse gatoya, none se bazitwaye nka ryari ugereranyije? Nko mu ma saa 5. Mu ma saa 5? Ingo. Nibwo batwaye intama zawe? Eh. Ko numva bitoroshye. Bazijanye. None se hano ubusanzwe basanzwe biba, cyangwa ni Bariba, ibintu byabaye bariba, nyine bariba. bitunguranye? Ndabona hano ari no mu biraro, bisa nkaho nyine no se hano niho wari wazishyize uziragiye? Byagenze gute? Iyi nari nziritse hano, none nsanze bazijanye. None se kute nonaha koko wahebye hose washakishije Hose urazibura? nahebye, Nose uyu hose musore we ko nahebye. mbona asa nguri kugumuriza n'iki Umubyeyi cyawe? nsanze nawe ari kwikubita hano hasi ngo intama bazijyanye rwose. Ndagira ngo rwose mudufashe rwose, ni ukuri kose intama None se bazijyanye. Nasi ko numva bitoroshye. Ubwo ubu ngubu uri kumva wakuyeho tayari, ubwo byarangiye. Nakuyeho, bazijanye, bazijanye. None se ahangaha ubusanzwe niwe wenyine waroragiye ahangaha? Ni njyewe wari uharagiye. Waroragiyemo ariko intama, kuko n'abandi ndabona harimo n'inka. barazirikaga. None se ubusanzwe iwawe ni hehe? Iwawe ni Iwanjye hehe? niho harakurikira igipangu uri Bivuze ko wari wazikuye hariya ukazizana hano uje kuragira. Ingo. Aha birumvikana. Ubwo none se kuki wowe wasize intama hano mu kibara kwera, ahantu hameze gutya, ubizi neza ko nta mushumba wazo, bite? Nta nzi ko bazijana. None se uyu musore we basi yagufasha gushakisha? Mubyeyi rwose, wenda mubyeyi hari umuganga nzi. Nose hano hose muri ibi bisate byose mwashakishije muraheba? Nahebye, nahebye. Hari umuganga nzi, wareka tukamuhamagara kugufasha. Uvuze ngo? Hari umuganga nzi. Hari umuganga uzi? Umuganga nzi wa Wa gakondo se? Wa gakondo. Abatari barasaba abatekamitwe. Ntabwo ari umutekamutwe, hari n'undi muntu yigize gufasha. Wabungiriye impuhwe, wabungiriye impuhwe, mbonye nawe. Ubwo se urishura ko uwo muganga umwizeye? Nagabire waba abatekamutwe bari abatekamutwe bari hirya no hino. Rwose ndamwizeye. Uramwizeye? Ndamwizeye wowe kagira Oya. Imana. Reka turebe. Ndamwizeye, Reka yizi turebe. na nimero ze. Mubwire ko rwose, mubwire ko nibikunda ko nanjye nazamurangira abantu niba batari babatekamitwe. Arabishoboye. None se wa mubyeyi we, Karame. izi ntama nizibura ubwo urabigenza gute? Oya, ntago zabura nimba mugiye kumfasha. None se ubusanzwe mu rugo aba ndabona yadufashe. Kanamve muraho neza Kakerera and respect. Allo? Mungirire Allo? vuba ndebe nimba ndabona inama. Barihangane baguhamagare Hello? muganga wa mubyeyi we, kabaguhamagare muganga Allo? agufashe. Humura, aragufasha, humura, ntugire ikibazo. Allo? Aragufasha, aragufasha. Kubona byanze, kanze twongere tumuhamagare, ndabona network Amanza zanze. guha, reka nze Reka nze tumuhamagare tumubaze, wasanga atari bari aba batekamutwe, akaba ari umuganga muzima. Uramwize wese, niki yagukoreye? Nanjye yigize kumfasha, hari umuturanyi naho bigize kwiba akanyana, bamajije kukamwiba rwose yahise ahamagara. Nahise Birakora. mpamagara iby'abakozi Allo? bakaza. Reka twumve. Muraho neza muganga? Muraho neza mwana wanjye, muraho. Turaho, ni umunyamakuru wo kuri Razo TV Show. Yego. Nari ndimo ndatembera ngiye gufata ikiganiro ahantu. Yego, mwana Mpura wanjye. n'umubyeyi uri kuvuga ngo bamwibye, nsanga n'umusore uri kuvuga ngo hari umuganga azi. Bibaye ngombwa rero ko tuguhamagara kugira ngo turebe niba aricyo wadufasha rwose. Humura, humura. Yego mwana wanjye, ngiye kubafasha. Muganga. Mushaka amafaranga 150,000 akoresha telefone. None se muga, ko bamwibye intama ebyiri koko, urumva koko ayo mafaranga yavamo? Urumva atari menshi? Ara. Wi. Ayo mafaranga nta kibazo, ndashaka 57,000 n'amafaranga 350, mwana wanjye. Naho ubundi ayo mafaranga yo rwose iyo bisa ngo ni 150,000 yari kuba ari menshi. Bamwibye intama ebyiri rwose, ni ukuri mushyiremo imiyaga rwose. Yego, nashaka ayo mafaranga mbafashe. Urayabona 50,000 bingana? Ndayabona. Ari kuvuga ngo arayabona. Yego, noneho rero Ari ifite n'ifite. ngiye gufata umusore ndebe ahantu twamubona. Wazibye ni umusore? Umuti wacu wari wavuguse, duhita tubona umusore wibye intama ebyiri z'umweru wakana we. Nibyo ra? Nibyo. Wa muganga, wa muganga, ko numva akaze muga, no si ibyo bintu bimenye gute? Muganga ni muganga, humura, aragufasha. Ihembe ryanjye rirakora sha, ihembe ryanjye rirakora mwana wanjye. Ubwo se uhise umenya n'ibyo bibye? Nanjye ndatunguwe rwose. None se muga? Izo mbaraga Muga? twakoresha. Muga, Yego. natwe rero nanjye ndi hano kugira ngo nkore ubuvugizi, kugira ngo nanjye mpamye ibyo ukora. Urumva nanjye ni nkaho mbaguye gitumo kugira ngo nyine mbihamye rwose, menye ibintu ukora. Nimbona rwose bikora nzagushishikariza n'abandi kandi bazaza, kandi rwose ndabizi neza ko nimbona rwose ibintu byawe bikora neza, abantu buzababona ku bwinshi. Nanjye ndagira ngo mbyibonere n'amaso yanjye, kuko ubwo buriya navuga ko ari nk'amahirwe ngize. Nari ngiye gufata ikindi kiganiro, ariko reka mbanze mfate iki ngiki. Ubundi se sha wa mwana we, kongera ibikazi nkajya ajya agashakamo abanyamakuru, ndende umuzanye wa kana we. Oya, nari mbonye uyu nkumera ari kurira, mbona nyine arababaye, ndavuga ni rero nanjye ngomba kuba nakora ubuvugizi bitewe cyangwa se wenda namubonanye hamwe n'umusore. Ngewe yarabizi akazi k'abanyamakuru nyine ni ugufata inkuru aho tuyisanze. Humura, muganga aragufasha. Nta kibazo, ntabwo dukorera mu mwihisho, dufite n'ibyangombwa wa mwana we rero. Ni muganga. Ngaho nimugende, ngiye kubarangira ahantu muri mumukure. Duce he? Hano turi ahantu hari inzira ebyiri, hari inzira. Muraca mu mayira abiri y'ikinyarwanda. Ari mwana we. agashyamba. Muramusanga ahantu ku giti yafatiyeho ari kumwe n'iyo ntama, n'izo ntama, akayatama gatoya hamwe n'igitama kinini. Nizo muganga. Ubwo duce muri iyi nzira. Nizo. Turangire neza aho tugiye guca. Turabona hari inzira ebyiri, iyo nzira tugiye gucamo. Mugiye guca ku nzira iriho amabuye, urumva kana we? Ndahumva hari amabuye. Arunze, amabuye arunze. Yego. Mukomeze imbere gatoya, murahasanga agashyamba k'inturusu. Yego. Hari n'akantu k'akayaga k'akagezi kameze nk'icyuzi cy'amafi. Aho Ubwo sawa, uri kuturangira. Ari uko munsabye uburenganzira. Yego, urumva mubyeyi, uyu muntu wakwibye arahava ari uko utanze uburenganzira. Reka tugendere aho muganga turangiye. Ndumva turaca hano, duce hano. Nakomeje kubakurikira rwose, mvugane kabisa. Reka turebe iki gisambo aho turi bugikure. Biriya ni ibiki mbonye? Biriya ni ibiki mbonye? Biriya ni ibiki ndi kubona? Ni zose iki gisambo byashobotse nibyo, ni zose. Siko koko zimeze nk'izo muganga yatubwiye, nizo. None se Nizo. Bano bantu se badusanze hano? None se basore, Nizo. uyu ni umudamu wawe? Uyu se muntu ni uwanyu? Wageze gusanga rumanye n'igiti. Madamu, ubonye inama zawe? Nizo. Aba neza nibarizo mugeze hano musanga. Usanga nyumanye n'igiti n'izi ntama. Ubwo tuhageze tuzaba tuvuga tuti uri umuntu wumanye n'igiti. Niko duhagaze aha ngaha. Ibi rero ngo ni muganga ubimukoreye, yari yibye intama z'abandi. N'igisambo. Yari yibye intama z'abandi. Muganga yari yabimbwiye ngo ngira ngo ari kwikina, ariko ndabona bya bintu bikora. Uyu muganga kaduhamagare muganga, tumubwire ko igisambo gifashwe kabisa, ak'ibisambo karashobotse. Ubwo se ari kumva ko muganga yaravuze ko turi bumusange yumiye ku giti? Urabona atari paralysé, ntabwo yakumva. Muganga we kabisa ndabona ari sérieux cyane. Nese madamu, izi nama zawe wari uzihe? Byabuze gato rero iyo ataba uyu musore. Aravura. Hari ibiziriko byari birimo. Ndangamuvugishe, mubwire ko inama zawe zibonye. Vugisha muganga, umubwire ko za ntama wazibonye. Mwiriwe. Ibintu ntabwo byoroshye, k'ibisambo karashobotse. Yewe, za nama nari nabuze nazibonye, murakoze. Ibintu birakaze. Nuko mwana wanjye, nuko uzaza kugikambaza gushobora ababyeyi, mwana wanjye. Ni ukuri pe, birakwiriye. Igisambo tukimaze iki? Muganga se wavuze ko aratanga uburenganzira karera tuzakoza. Kare kanjye mukakirireho, hanyuma ngasoma umwana wanjye. Yego, ni ukuri. None se muga, none uyu muntu dusanze yumiye ku giti, turamurekera hano gutyo gusa cyura inama ze, cyangwa wenda urashyiramo imiyaga, cyangwa wenda uyu nguyu niwe uri bwishyira aya mafaranga? Hafi yaho ngaho hari akagezi gahari, mwana we. Hariho umugezi. Ndi kuwubona. Bafate kuri uwo mugezi. Bafate ikibabi cyegereye uwo mugezi, bagishyire mu biganza. Hanyuma bayamukozeho. Yamukozeho. Hanyuma iyo ntama ayishyire Ende genda ubikore, ufate ikibabi ngo cyegere hamwe n'umugezi, ntitumusiga hano yumiye kuri iki giti atazanahapfira. Dore ntabwo biba byoroshye. Nose muga, ubundi izi mbaraga uzikura hehe, muga? Hano. Izi mbaraga uzikura hehe? Izo mbaraga, mwana wanjye, nazinazwe n'abakurambere banjye. Mwana we, ntabwo ngomba kukubwira aho nkura imbaraga hose, kuko imbaraga ni izanjye, narazwe n'abakurambere banjye, mwana wanjye. Yego. Dufite imbaraga nubwo waba uri mu mahanga, nubwo waba uri hose. Birashoboka cyane ko umuntu yaba ari muri Amerika ukamuvura. Nubwo waba uri ku mpera y'isi twavuga. Gusa mbonye ko ibintu byawe bikora. Arazamutse, arazutse. Hey! Ufate, ugifate, ugifate. Muga, nta gisambo kirirutse, muga. Gipfa kuba cyakize. Tubonye byinshi. Twebwe icyo turi bukore ni uguhereza abakunzi baraza TV Show, ndetse nabo bagukenera ubufasha bakazaguhamagara kuri izi nimero. Kamanze mbaze uyu nguyu twahoranye kare, ndetse ndaje mbaze na nyiri nama ho gatoya uko bimeze. Bose akira telefone yawe. Ibi bintu wowe wari usanzwe ubizi? Uyu muganga yadukoreye ibintu byinshi byiza. Ni umuganga mwiza rwose w'ingirakamaro. Rwose aradufasha buri munsi, buri munsi. N'uriya mubyeyi rwose ni ukuri pe, yihangane. Ariko nshaka kugira ngo muganga wenda nimba wenda hari ukundi kuntu byagenda rwose, akazagira aduha n'imiti wenda yo gushyira mu rugo kugira batazajya baraza kutwiba rwose. Ndabona ariko bimeze. Reka mbaze ni umudamu ho gatoya. Wowe ubibonye gute bino bintu muganga akoze? Uyu muganga arakoze, arakarama. Shimira n'umusore nawe, dore niwe utumye kabisa muganga aza. Impano y'umukobwa wanje yarigiye. Izi mpano ni umukobwa yaziguhaye izi ntama. Niwe. Ah, ni na nziza rero, ndabona iyi ngiyi ifite n'amezi nk'uko wakomezaga ubivuga. Ni ukuri pe. Ya, reka rero mbasezere, natwe turagakoze. Nagize ngo igihe no kunyica. Reka nizere ko neza ko ubu none wishimye, ko ibindi byose ari amahoro. Nawe rero nubona umuntu hari ikibaye, uzamurangire muganga. Uwo musore umubwira agoreze nimero za muganga. Mwakoze cyane.